Nshuti bavandimwe mudukurikiye muri uyu mwanya, twongeye kubasuhuza. Nimugire amahoro y'Imana, muri kumwe na Innocent Musabyimana, nkaba ngiye kubagezaho ubutumwa nabageneye muri iyi minsi mikuru ya Noheli ndetse no gusoza umwaka. Nshuti bavandimwe, ndabashimira cyane uburyo twabanye mu biganiro bigiye bitandukanye twagiye tugirana, nkaba kandi nshimira Imana ko tugiye gusoza umwaka mu mahoro. Tugiye kwizihiza umunsi mukuru wa Noheli, ndabifuriza kuyizihizanya ibyishimo ndetse n'urukundo rw'abana b'Imana. Noheli itwibutsa iki? Noheli itwibutsa ivuka rya Nyagasani Yezu Kristu, ikatwibutsa uburyo Imana yaciye bugufi ikigira umuntu, ikemera gusa natwe. Yezu umwami w'abami, umwami w'isi ndetse n'ijuru, yemeye kuvukira ahantu haciriritse mu kiraro cy'amatungo, ikiraro cy'inka, kandi ari Imana. Biradushushanyiriza ko natwe tugomba guca bugufi mu buzima bwacu, niba koko dushaka kubaho dufite agaciro. Umuntu ntashobora kugira agaciro adaciye bugufi. Niyo mpamvu guca bugufi k'umuntu ni ugusa na Yezu wavukiye mu kirugu kandi ari umwami w'isi yose. Bavandimwe nkunda, nshuti zanjye, ndabifuriza kwizihiza Noheli neza. Kwizihiza Noheli neza ni uguca bugufi, tukegera abanyantege nke, tugasangira nabo ibyo twabashije kubona, kandi tukishimana nabo ibyishimo bya Noheli. Ngicyo igisobanuro cyuzuye cya Noheli, nguko uko mbifuriza kwizihiza Noheli. Ufite icyo afite nagisangire n'utagifite. Mbere y'ibyo kandi tugomba kubanza gusukura imitima yacu kugira ngo Nyagasani Yezu ayivukiremo ikeye. Ufitanye ikibazo na mugenzi we agerageze cyangwa se ashake uburyo biyunga, maze Nyagasani azavukire mu rukundo, azavukire mu mitima yuzuye ibyishimo ndetse n'amahoro. Inshuti bavandimwe, tugeze no ku musozo w'umwaka, ndabifuriza kuzasoza umwaka neza. Iyo umuntu ageze ku musozo w'umwaka, hari byinshi aba yarahuye nabyo kuva mu ntangiriro zawo kugeza awusoje, byaba ibyiza cyangwa se ibibi, byaba ingorane zitabura mu buzima, ariko byose Nyagasani akaba yaraturinze, tukaba tugize amahirwe yo gusoza umwaka. Ndabifuriza mbere na mbere kubanza gushimira Imana kubw'ubuntu n'impuhwe yabashije kutugirira kugira ngo tugere ku musozo w'uyu mwaka, maze turagize Imana ibyo tuzakora mu mwaka utaha ndetse n'umwaka wose tugiye gutangira mushya. Nshuti bavandimwe, ndabifuriza kuzabana mu mahoro, ndabifuriza kuzabana mu rukundo, ndabifuriza kuzabana mu bwuzuzanye, ndabifuriza kuzaba mu isengesho, maze Roho Mutagatifu azatwiyoborere mu mwaka tugiye gutangira mushyashya cyangwa se twamaze kugeramo. Mbifurije mwese amahoro y'Imana, ndabifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire.